irushanwa rya Miss Rwanda rirarimbanyije aho kugeza ubu ababashije kurenga amajonjoro y'ibanze yabereye muri buri ntara ndetse n'umujyi wa Kigali binjiye mu kindi cyiciro aho kugeza ubu hatangiye amatora yo kuri internet cyangwa se kuri murandasi no kuri SMS hitegurwa andi majonjoro ateganyijwe yo gutora abakobwa 20 bazajya muri bootcamp cyangwa se mu mwiherero w'ibyumweru 2 ari naho hazavamo Nyampinga w'u Rwanda 2022. Tubibutse ko ubonye amajwi menshi kurenza abandi ahita abona itiki imujyana muri bootcamp atiriwe rwose aca imbere y'akanama nyemuramaka. Gusa ariko kuri iyi nshuro noneho bashyizeho ko ari abakobwa 2 bazaba bari imbere y'abandi mu majwi bazemererwa kuba bakomeza. Ibi rero bitumiye amatora atangiye bihinduka ishiraniro ndetse n'igikorwa kitoroheye banyakamwe ba mikoro make kubera ko kugira ngo uhe nibura ijwi rimwe umukobwa ushyigikiye bigusaba amafaranga 100 y'u Rwanda akagenda yiyongera bitewe n'umubare wayo ushaka kumuha. Aho bigeze rero birumvikana ko ufite umuryango ukize n'inshuti zikize ari ugira amahirwe menshi kurusha umukobwa ukunzwe n'abadafite amikoro ahagije. Amakuru ahari nuko bamwe mu bakobwa bari mu irushanwa rya Miss Rwanda iyo bigeze mu gihe cy'amatora imiryango n'inshuti bitangira kwitanga buri wese akavuga amafaranga azatanga mbese bimeze nko gutwerera abageni bitegura ubukwe kubera ko haba hari bizakenerwa birimo n'aya majwi yo gutora kandi biba bisaba amafaranga. Ibi rero bituma abakobwa 70 bari guhatana kuri iyi nshuro uko bahatana bagamije kurushanwa amanota batora bakoresheje SMS kuko SMS cyangwa message imwe yo gutora ari amafaranga 100 y'amanyarwanda. Ni nako ku ruhande rw'abategura irushanwa baba bari kwinjiza agatubutse. Reka dufate nk'urugero. Kugeza ubwo twakoraga iyi nkuru aba miss bose bari bamaze gutorwa kuri internet inshuro zigera ku 16,954 uteranyije amajwi yose. Ibaze niba koko ari nayo amaze kugera muri SMS cyangwa se mu butumwa bugufi abantu bakoresha iyo bari gutora. Iyo uyakubye n'amafaranga 100 umuntu yishyura kugira ngo atange ijwi rimwe uhita ubona 10,695,000 n'amafaranga 400 mu gihe kitarenze iminsi 2 gusa iki gikorwa cyo gutora kuri SMS gitangiye. Aha kandi umuntu yakwibaza niba umukobwa wujuje ibisabwa muri iri rushanwa rya Miss Rwanda ariko adafite amikoro hari icyo yazabasha kugeraho mu kuba yatorwa. Usibye rero amahirwe yakugwiririra nyagasani akayaguha ukaba ushobora kwegukana ibikamba utarashoye menshi naho ubundi ushyize mu mafaranga cyangwa icyo bisaba. Ibyo rwose biragoye ko wabona amahirwe kandi nta kaziguro wibitseho. Aha ndavuga amafaranga aturuka mu muryango inshuti n'abavandimwe bawe bagushyigikiye. Komeza dukurikire kandi ukande kuri subscribe ndetse no kuri iyo nzogera ya notifications kugira ngo ujye ubashe kugerwaho n'amakuru mashya buri munsi ya showbiz tukugezaho hano. We'll be right back.